Isi yanjye yose yuzuye wowe gusa, ibyishimo bindi kure udahari. Nibera mu isi y'inzozi turi kumwe, niyo sinziriye sinifuza gukanguka mva mu nzozi zanjye nawe. Mbabarira, ntuzansiga njyenyine. Ya, ni ubuhamya ariko ngiye kubaganiriza cyangwa se nk'igitekerezo nabwira abantu badukurikiye, cyane cyane urubyiruko. Mu maso hawe huzuye ukuri gusa, udahari isi yanjye yuzuye umwijima gusa. Waranganirije umara irungu rirashira. Kera ababyeyi bacu batubwiraga ngo banza, ngo dushaka uwo muganga. Ubuganga kera bwarakontaga, ngo banza ube umuganga, ngo shaka ko wiga, ngo ukaba umwarimu. Ntabwo aribyo bikigezweho. Iyi si ni social media. Mfite impamvu zo kuririmba, ndumva nuzuye amashimwe no kuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima. Muraho, ese wamenye muri muri Kigali inkuru ya 30 niyo nkuru gusa, nta wundi, nta kindi abantu bari kuvuga, ni inkuru ya 30. Ndagushishikariza kutazabura. Nanjye namaze kugura itike yanjye. Sura urubuga rwa ticket.rw, uhitemo umwanya mwiza, tuzahahurira. Nicaye ku ijuru rya Kamonyi, ndatera nk'ikiriza nk'utagira undi. Oya, sindirimba, ndahamagara mukakanyamanza kamuzimuzi. Ye murakahire kana kamama, baragushutse. Cya gifaransa si ubumenyi. Hakurya y'inyanja hahisha agakoni karagiye inka za so na sogokuru.